Uko nageze muri Art Rwanda Ubuhanzi Finale, hari mu gitondo, ntambukana isheja njya kureba aho impano zagurirwa. Aba judges barinjiye bose barishima, nibaza impamvu batabatinya, nsanga burya baba bari cool. Nkibona ko badateye ubwoba, show yaratangiye. Ndebera muri ya kamera isa na microscope abanyempano bose, mbona bariteguye. Mu kumva amajwi yabo ateye impuhwe, akabuto ko kuririmba kanjemo, numva nabaka mikoro nanjye nkaba wa mwana wirwanyeho. Nagiye kureba izindi mpano ngo zinyinspire, kuko nashaka kuba nk'igitangaza atari nka kimwe cya coach. Fashion yari beaucoup, painting irushaho, kuko burya biraharanirwa. Nabonye ko gukora ibyiza bisaba umwanya. Abari hano bose baguye impano zabo, bakomeje guhatana mu buhanzi bwabo. Bikomeje kuryoha, ntera agatoki nti: "Me teacher, me teacher, me teacher." Nashaka kugaragaza ya mpano nanjye, mfata stand, mbona ndi mugufi. Bati: "Yes, hanga." Ndeba za tableau, ubuhanga bwazo buntera kureba n'abandi bahanga. Izi paintings nabanje kugira ngo ni photocopy, ariko kubera ko nari nabonye aho babyikorera, ndavuga ngo burya barashoboye. Abari aho twese twarumiwe, dutangira kwibaza ku ntoki zacu, twibaza nimba zabishobora kuko zidakora siporo. Abakina drama baramfite cyane, uwamize ballon we yansekeje cyane. Salle yahise ihinduka movie, ndifotoza ndataha.